kandi ikindi kimenyetso muzabona u Rwanda ruzamuka umunsi ku munsi abantu bitega ibibi babone ibyiza bitega ibibi babone ibyiza uwo mwuka bashuke ngo birasohoye babone u Rwanda abonye promotion kugeza igihe umwijima uzarangirira ibyinshi biranditse hano reka tuvuge nk'iki ngiki umbwiye ngo ese mu by'ukuri kuba Ubufaransa nk'igihugu kiri muri puissance mondiale kiza kigasaba u Rwanda imbabazi hejuru y'imyaka 27 bijurungutana biya gute hari kiganza cyo mu mwuka cyaba kirimo nicyo nkunze kubwira abantu mbavane muri Eden aho umupira warengeye ni naho uzongera kurengurirwa uko kurengurwa rero nibyo bitangaza niyo mimi ikomeye izajya mu Rwanda itungura abantu isigire gute isi itangare uyu ntuza uyu Macron waje mu Rwanda barihanye simbisubiramo mwitegurire impinduka ku isi yose spiritually roni ntambara gifite ku Rwanda umva neza urasanga ibintu Macron akoze aje muri implementation aje mu kibuga cyaharuwe n'amasezerano ari gusura ku Rwanda hago reka bitubwira abantu ikintu Imana tuge gitobwo muntu uzaye witambika kuri umugambi uzaye usanga wakubiswe rimwe na rimwe uyoberwe n'ikigukubise reka tubashimira abakunzi bacu bo kwisezerano TV no kuri Rabagirana Family TV urabimvugiye kandi intore iyo watojwe n'umutoza mwiza ubu maze nawe kuba intore yego by'umwihariko rero gahunda nk'iyi ngiyi ndabahaye ikaze ndabakiriye muri Rabagirana Rwanda Mission cya kiganiro cy'abanyarwanda bose none bo tugiye kurabagirana yego biri mu nzira urabona biri kuza hari ijambo rimwe Imana tubwiye dutangira iyi gahunda yatubwiye ntabwo nzigira mbabeshya nkuko nabeshya kandi mutangire mukora umurimo muzabona ibimenyetso umunsi ku munsi bisohora twagiye gake rero ariko ubu tuvugana abantu bari kugenda bavuga ariko bya bintu uzi ko ari byo kandi twatangiye ministeri mu muriro kuko twatangiye hari ibihuha byinshi mbo hari amagrupe nk'abiri amwe bati u Rwanda rurahiye twe tubaho ntabwo u Rwanda ruhiye ahubwo u Rwanda ugiye kurabagirana u Rwanda rwuzuye umwijima bamwe bakaba bati twabonye umwijima mwinshi mu kirere twabonye iki n'ibiki twabonye bati wapi sibyo ahubwo u Rwanda ugiye kurabagirana abati twabonye intambara twabonye u Rwanda rujya mu mayesheke tabwo u Rwanda ugiye kubona ama promotion Imana ikatubwira ngo muzemezwa n'imenyetso nzabaha rero mu by'ukuri turashima Uwiteka ko Imana iri gusoza ijambo ryayo yavuganye natwe none pastor hari ikibazo cy'amatsiko nshaka kubaza tutaragera kure yego iyo uvuze ngo Rabagirana Rwanda Mission ni icyo umunyarwanda yagakwiye guhita yumva ikintu umunyarwanda yagakwiye guhita yumva amasezerano n'imigambi y'Uwiteka bigiye gusohora muri kino gihe ko Rabagirana Rwanda Mission n'ubundi ni programu ihishura imigambi y'Uwiteka Imana ifitiye u Rwanda yego wenda hari mu minsi ishize tumaze iminsi dutambutsa inyigisho za ubwo navuga cyane ku Isezerano TV inyigisho hari inyigisho mu minsi ishize watambukije ivuga ibintu by'imanza zo mu ijuru wako mu ijuru buri nta rubanza ruzahaba ariko nyuma waje gusobanura urubanza ruzahabera ariko abantu ngira ngo babihuje na babandi bavuga ngo bitanga abanyabuntu ubundi bitandukanye na bira bita abanyabuntu biba by'abanyabuntu rero ubundi ubutumwa bwiza bwabo ni ubutumwa bw'ubuntu bwa Kristo niyo good news nyuma yuko umuntu agwa mu cyaha atari kubasha kwikuramo amategeko ya Mose ntabashe kumuvanamo Kristo yazanye ubuntu ariko Kristo wabuzanye niyo buntu nyine kandi niwe mwami ubundi ubuntu mu kigi kibabwita charis ni cyongeza ni ability from God cyangwa se n'ubushobozi buva ku Mana bwaje gukiza wa muntu utari kubasha kwikiza nkuko bora muri Egiputa bise bari muri Egiputa ntago ari kubasha kwivana muri baburetwa Imana niyo yaje irabakiza so rero bura bushobozi bugukiza ni nabwo bukuzana mu bwami bwa Kristo umwuka reka kuyobora ni nabwo bukubeshaho rero ira message ya bava ngo y'ubuntu igira abantu birara natwe buraturwana nabo hari gihe tuvuga n'abantu bakaza birukanga ngo natwe ngo twumvise muvuga ubuntu nk'ubwacu
wamuceki ugasanga ni bya bindi byagize abantu birara, ariko message y'ubuntu ya Kristo ubundi kugira umwana w'Imana ukavuga kabiri. Iyo umwana w'Imana rero automatically uyogo n'umwuka wera. Nta bihure n'ibyo ngibyo rero, uretse ko birabyimanza byo wavuze, nanone amadini menshi cyane azana confusion. Ntamenye ibintu byarangiye, amenye n'ibiri imbere bitegerejwe. Ugasanga ubundi inyigisho ba mu idini n'inyigisho y'ubwoba gusa, muzarimbuka ni mudakuri muzarimbuka. Noneho ugasanga ibyo Yesu yakoze ntibajya babitonaho konti. Yesu yaraje, hari umurimo yakoze, hari umurimo yarangije, hari umurimo yujuje, tugomba kwakira, none tugatangira ubuzima bushya nk'abakristo. Uwo ngo ntiba wakire. Rero nibyo nemo nsobanura, uretse ko bonese nyine bamwe batabyumvise neza. Rwa rubanza rwo mu ijuru, none kwa rubanza se rwabera, ukarubanza rw'imirimo. Hari umunyabyaha uzajya mu ijuru. Ni urubanza ruzabera mu ijuru. Ijuru ryagezemo abera. Ni urubanza ruzacekinga imirimo biri mu Bakorinto ba mbere 3:10 gutyo. Abakorinto rero ni ugusuzuma imirimo yabo, n'imirimo yabo nayo ngo izanyuzwa mu muriro. Hanyuma ngo rero ngo imibi izashya, hanyuma imyiza ihabwa amakamba. Uzakizwa ngo azakizwa nk'uko umuriro wahehe wo mu ijuru. Impamvu navuze rero ngo nta rubanza rw'ibyaha ruzaba mu ijuru, nuko bazaba bagezeho bazaba arabera. Hanyuma rero hagati aho ngaho abantu bategereze izindi manza zindi tuvuga zibana nabo banyabyaha n'abatizeye batarabera, zo zitazabera mu ijuru, zizabera ku isi. Nibyo ngibyo biri kiriya birumvikana, niko abantu hagiye bahita bagira gute bumva gutyo ukuntu ntibasesengure. Zira manza kabisa zirasobanutse neza bazazumva, kuko navuze neshatu. Hari urubanza Yesu yatugiriyemo tutari kuzatsinda, hari urubanza rw'imirimo y'abera, hari n'urubanza rwa nyuma rumwe rwa kirimbuzi. Benshi banakonfunda bakavanga rwa rundi isi yose tinya n'amadini tinya, kandi kore karutinya ruteye ubwoba, kuko abantu bazarutsindwa bose bazoherwa mu nyanja yakumuriro n'amazuku, ariko rupfu rwa kabiri. Rero urumva jewe mfite impano y'ubwigisha, ntabwo ndo muvuga butumwa gusa, ndo umwigisha. Umwigisha agenda atanga ibintu rero by step, habanza iki hagakurikira iki hagaruka iki. Ni amasomo y'imanza rero ari clear, abantu bakurikirana kuri Abagena Family TV. Uretse ko nabonye namwe muyanyuzaho, nibajye mu isomo rya mbere bakumvana bagize ibibazo bajye babaza, hanyuma bakurikirana n'ibutaha bisubizo bizabiboneka. Bike ngira ngo ariko nubwo twinjiye mu kiganiro baduhaye ikaze kuri Rabagirana, ariko hari umuntu ushobora kuba muhonye bwa mbere, yabanza kwivuga kugira ngo tujye ku ngingo nyamukuru uyu munsi. Dutanga amahirwe kugira abantu bamenye ko ikiganiro kiri guca ku mateleviziyo menshi, kugira ngo abantu bamenye nyine ninde turi kumwe muri iki kiganiro. Yes, muri kuvugana na Pastor Sibanane Christophe. Ubusanzwe mpagariye umuryango w'ivuga butumwa witwa Shining Family Ministries, ukorera Kimironko. Cyonzweho cyane n'ubwanditsi bw'ibitabo, bya Kristo. Nk'icyitwa Ijuru ni ryawe cyamamaye cyane, n'abanyarwanda bari mu mahanga baza kugitwara, hari nabo tukinyuza ku iposta mu Rwanda, aho benshi cyane bamaze kukimenya. Cyitwa Ijuru ni ryawe, ni ukuvuga ngo cyerekana umwana w'Imana wuzuye uzajya mu ijuru nyine, utavuga akubitiye agahinda kuba ngo ndi umukristo nakire Yesu ariko nta bugingo bora mfite, wabona iki niki. Ati rero ngo ni kwabwira wabona ndimbutse, kumva umwana w'Imana ngo yarimbuka. Ariko tegeza kwa pastor ari mu rusengero ari kwigisha, ayoboye amateraniro, ukabwira ngo nubwo babwira ngo nanjye ngo simbizi neza, we masa ati ibi bintu by'ijuru timandi vuze nta wamenya ni gute umuntu ashidikanya ibyiringiro. Ati we never know. Kandi mu byukuri umuri byavuze ngo mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mu ijuru. Ibazo uhagaze uhakana uwo mugabane, ukavuga ngo jewe ngo umugabane ngo ntago mbizi neza, ariko ntago twakwirenganya. Jewe ndasobanura nkavuga ibyo bintu. Oya igitabo Evode, icyo gitabo Ijuru ni ryawe naragisomye ngenda kirangiza. Ni igitabo kigutereka mu ijuru, ukaribona ukabona uburenganzira urifiteho. Ni igitabo cyiza rwose, ahubwo pastor sinzi nimba utayobora ahantu hari abantu bajya bifuza kubona bino bitabo byawe. Uretse nkano hatagoye, ubundi biba kuri Caritas, ariko cyane kuri nka Librairie ADPR hari mu gihugu akinjira birahari rwose. Bayibona kandi na nimero yacu tuyakuyitanga turangije baraza kuyitanga turangije ikiganiro. So rero hari n'ikindi gitabo cyitwa Imana y'ukuri n'Imana y'iki. Icyo ni cya Karundura, ni urutabo runini cyane rufite impapuro zigera muri 600. Rero urumva iki cyo nasesenguye amateka y'ibyo twemera. Uri kumva amateka ibyo twemera byatangiye ryari ku muntu wa mbere, muri Adamu wa mbere byaje bite, sibyo?
imyemerere azamuka turangije twinjira ese ubupfumu bukomoka hehe kuraguza inyenyeri bikomoka amaji akomoka hehe ibintu byo gusenga izi mana zo mu mico zikomoka hehe uri kumva ubukristo bw'ukuri ni ubuhe bwaje kugira ikihe kibazo kugeza aho dufite ubukristo bwa mucanganye kuri uyu munsi byatangiye ryari nibyo tugiye twerekana rero iki gitabo kirasobanutse kabisa iki gitabo kugisomuka kirangiza ewana bitubini ku muntu udasanzwe ni mpamvu rero buramubona Christophe ndi umuntu ufite stabilité mu mwuka ndatuje kandi igihe cyose mba niteguye umuntu aho yaba aturutse hose yaba yizera muri filozofi yaba yizerera mu mico yaba ari umuyobozi w'idini runaka amuredi kabisa uko Imana yangira ubuntu impa makuru ku kintu cyitwa imyemerere yes okay ngira ngo noneho twakwinjira mu kiganiro nyirizina twakwinjira mu kiganiro hari ikintu ushaka kugarukaho muri iki kiganiro cy'uyu munsi nzi ko uri umwe mu bantu bagiye batangaza amagambo akomeye yihishurirwa cyangwa guhishura ibintu bikomeye abantu abapasiteri benshi batigeze bavuga yahishuriye ko u Rwanda rugiye kurabagirana reka twe kubica ku ruhande cyane rwose ari nacyo nyine namubajije kare ahishuraho ingo bya Edeni na Eva yabaga cyangwa se yakoreraga cyangwa iba ariko uyu munsi hari ibintu ushaka ko duhuza cyangwa uduhuriza burya abanditsi b'ibitabo bakunda kuba n'abafilozofe bakunda kuba abanyamwuka baba bafite ishirirwa riri hejuru wenda y'irya abantu basanzwe mu buzima bwa buri munsi uyu munsi u Rwanda rwakiriye perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron uri mu Rwanda ku mpamvu zo kunga ubumwe bw'ibihugu bumaze igihe kinini bwarasenyutse biturutse ku ruhare Ubufaransa bwagize muri jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994 ariko nyuma y'imyaka myinshi nta wundi mu perezida w'Ubufaransa wigeze atinyuka gukora ikintu nk'icyo cyo gukora declaration yo kwago noneho dusabye imbabazi ku ruhande rw'itorero rya Kristo cyangwa se abantu basenga iyo image tuyifata uti ese hari icyubanuzi bwavuze ko ibi bintu ko iki gihugu cyahanuriwe ibintu byinshi bitandukanye niyo mpamvu nagutuye mu iki kiganiro nk'umuntu ujya winjira mu bwiru cyane murakoze cyane kandi kugira amakuru y'ijuru amakuru y'ijuru reka nsome umurongo umwana wo muri Bibiliya ari nani nakunze kujya ngusoma muri Hosea 14 umurongo w'10 aravuga ngo uzi ubwenge wese niba uzitegereza ibyo uwitonda wese niba uzabimenya kandi inzira z'Uwiteka ziratunganye kandi abakiranutsi bazazigenderamo ariko abacumura bazazigwamo urakoze cyane kuko hari ibintu biba abantu bakaba bazi ngo ni ibintu biri kuhita gutyo gusa nta suite ntaki akenshi nyankunda gushinza abagenzi banje b'abanyedini usanga bakunze kurangara ntibamenye ibintu bikuba rimwe na rimwe n'Imana yabagenderera ntibamenye ko bagenderewe igihe cyo kugendererwa kikagira ntibamenye ko cyabaye rero niyo mpamvu nsomye ijambo ngo uzi ubwenge wese niwe uzitegereza ibyo uwitonda wese niwe uzabimenya ntabwo ibintu bujya bipfa kuba gutyo gusa benshi taho byaturutse ibi bintu wenda se nakunze gutega amatwi kumva icyo abanyedini bagenzi bacu bagiye bita ngo ubyutse buzaza noneho watega amatwi kumva bamwe bafata nk'uko ngo abantu basenga iminsi 40 ngo bakajya basenga bijugunya muri za parafo bahamiriza bamwe ngo banyuza abantu mu madirishya ngo batuze ibyaha ngiye nk'umuntu ujye ugira ubuntu bwo kwica nka sesengura ajye mbabona biteye agahinda ububyutse ikintu cyitwa ububyutse ni ikintu gikomeye cyane wone se agenza gisobanura ateye mu bubyutse bivuze iki ariko icyo nababwira iriya revival kuko kubyuka nyine bivuga kubyuka cyangwa ze kugaruka kubuzima hani terime ivuga ngo nukuzuka nukongera kubaho nugutoha so rero ibyo bintu Imana yaduha amakuru pe Imana yaduha amakuru ngira ngo gutangiza programu ya Rabagenda Rwanda Mission nkuko nageze kwivuga tugitangira ni gahunda bamwe batumvise ariko kandi bamwe baranayumvise da hari abakozi b'Imana bamwe babyumvise bati ibyo bintu nibyo natwe umurongo turabufite nubwo ndetse tudafite nuza ibimenyetso bigiye bihuye kandi nibyo koko dufite imihamagaro itandukanye ariko mu by'ukuri bamwe bati ariko uravuga ngo u Rwanda ruzarabagirana urabura kuvuga ko rupfuye ushingiye ku bahanuzi dore runaka ari kuvuga ngo u Rwanda rurarimbutse n'uravuga ngo rurarimbutse noneho nibuka yuko yewe nakoze ubushakashatsi bw'imyuka
yagiye hano runo Rwanda nahikomoka ngira ngo abantu banzi uburyo nagiye ndwana n'imyuka kabisa ngo u Rwanda rurarimbutse ngewe ubwanjye mu mashuri twiga sibyo nzabana bavuye mu mashuri twakira ubuhanuzi bufeyiringa inshuro nka 20 tureka amasomo bavuga ngo ibi bintu ngo birasohoye mureke kwiga iki gihembwe kizarangira mureke kwiga mutanga school fees sibyo ntimuyarihe ntabwo uyu mwaka uzarangira nzabana bafite ibikomere nzabantu bahunze nzi iki ariko je nanjye ari umwaka nari ngiye kuva mu ishuri yego bari gutangaza ibintu bikomeye ngo bigiye kuba ubundi se uretse abantu ndabyibuka nagurishije n'ikawa zanjye zose nari mfite mu cyaro ndavuga ati reka n'undi turapfuye reka twirire utwo dufite hari abana n'abasore banze gushaka sibyo banze gushaka abagore hari abanze gukora akazi hari abagiye mu ishyamba ngo bazabisohoze babinyeshyamba ngo bazabisohoze aribo bakoreshejwe aribo bari bateze ibibazo none se ntuzi ko n'abana bagize gutera mu kinigi hariya baba n'abasore Imana yabwiye ngo nyine ngo birasohoye ngo igihugu bagihawe rero twagiye turwana n'ibyo bintu tugenda turwana n'ibyo bintu kabisa tuvuga kuko nonye bisubiremo Imana yatubwiye ngo uyu murongo w'ubuhanuzi ni musesengure neza n'uwindi Imana abantu batigeze bamenya ariyo nise Imana y'isi ariyo Imana y'iki gihe sibyo ikorera mu nzego zitandukanye kuba tarayimenya kandi abantu bayakiriye ni ijambo riri muri Yeremiya 23 umurongo wa 38 haravuga ngo abantu nibavuga ngo niko uwo murongo uvuga nibavuga ngo n'Uwiteka wavuze bakakira ubuhanuzi bwaturutse ahandi ariko ngo bakabwakira nk'ari Uwiteka bivuze icyo gihe bazabakiriye uwo mwuka n'uwo muntu nuko ngo Imana ibareke bajye gute bangirike kuva 2010 twatangiye kurwana n'iyo spirit tuba ngo nta bizaba abantu bahunze tubareba abana bamwe batuvuye mu maso baragenda bavuga ngo bizaba byo muri sibyo barakubitika barangirika Imana yatubwiye rero iduha ibimenyetso bibiri ikintu cya mbere abantu bose biyangaje kujya mu murongo aho umunyedini ukomeye mwari muzi abe n'umuntu uri mu gihugu usanzwe abe n'umuntu wo mu gihugu wari ufite inshingano uri mu rwego runaka kuko nabo barimo uzayobywa n'iyi spirit n'umwuka muzabona akubitwa hasi kandi ikindi kimenyetso muzabona u Rwanda ruzamuka umunsi ku munsi abantu bitega ibibi babone byiza bitega ibibi babone byiza uwo mwuka bashuke ngo birasohoye babone u Rwanda abonye promotion kugeza igihe umwijima uzarangirira ngewe Uwiteka ngasoho sibyo abantu bakakira umurage n'amasezerano nabateguriye nibwo rero twagiye tubivugira ku maradiyo tugakora za seminari tukigisha abantu rege kiragira twandika ibitabo tubishyira no mu bitabo turabifite iby'Imana yatubwiye twanabyanditse rwose Imana ikatwemerera nk'ubushakashatsi rimwe ikaduha za facts hari gihe rimwe na rimwe Imana duhaga ibintu tukabibwira abantu bugacyo bakabona birabaye takuze muri abapfumu ndi kuvuga batizera muri abapfumu ko ibintu muvuga tubona ari byo biba ntabwo turabapfumu twebwe kumwe mwamenye ubupfumu twe turabantu b'Imana Imana yaduhamagaye Imana iri kumwe natwe ni Imana y'ukuri so rero nyuma rero yo kubyandika ubu hariho twafunguye n'umurongo kuri YouTube hariho uyu warabagirana urumva Rabagirana family nayo ni umuryango urabagirana TV rero muri yo Rabagirana family TV harimo na program none yitwa Rabagirana Rwanda Mission ariho turi guhishura ububwiro bwose rero sinzi icyo bikemo yarambajijeho ariko gihe ibintu byose biri kuba nta confusion nimwe mfite ibintu byose biri kuba mu gihugu nta rujijo na rumwe mfite step by step ibyo byose Imana yari yabivuze yarakubajije kuri wenda reka tugaruka noneho kubigaragara ejo hari perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron yaje mu Rwanda ndetse yasuye urwibutso rwa jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 hari n'amagambo yahavugiye ndetse yasabye imbabazi abanyarwanda yego rwose yarakubajije nibe hari aho bihuriye n'ihishurirwa mwari mufite yego ibi rwose bihuye cyane n'ihishurirwa Imana yaduhaye iri hishurirwa turifite turimaranye igihe ndetse rwose twanabyanditseho njye mbwira abantu rero rwose bavandimwe ariko abanyedini cyane cyane abayobozi b'amadini bakwiye kuza bakajya banadusanga sibyo cyangwa se bakanaduhamagara bamwe namwe tukicara tukaganira ku migambi Imana ifite ku Rwanda kuko ibyo cyane bizayibatungura
kandi birababaje ubundi agaciwari kera uko byagendaga nyine abantu bo mu itorero cyangwa se nyine abantu b'umwuka babaga ntibajyaga batungurwa kuko ijambo riravuga ngo nta kintu na kimwe kizaba ntabanje kukibwira iki intore zanjye ubundi abantu b'Imana bakaba bari informed bafite amakuru y'ibiba kugira ngo wenda se babe n'abarinzi niba babona ikigiye kuba kibi bajye gute bagikureho babe abarinzi babe ku munara nibyo rero bakabayeho bakora rero mu by'ukuri ibi bintu biri kuba uretse ko buri abantu bazi ngo ni n'ibyambere bibaye ntago ari ibyambere bibaye ahubwo bitegure n'ibindi oya hari n'ibyasohoyega batazi ukuntu byasohoye biteguye n'ibindi bigiye kuzaba ariko tudatinze muri byinshi kuko dufite byinshi byo kuvuga ibyinshi biranditse hano reka tuvuge nk'iki ngiki umbwiye ngo ese mu by'ukuri kuba Ubufaransa nk'igihugu kiri muri puissance mondiale kiza kigasaba u Rwanda imbabazi hejuru y'imyaka 27 bijurungutana biya gute hari ikiganza cyo mu mwuka cyaba kirimo ntabwo tugiye kuri rezo politike ntabwo zitureba kuko nta kazi mfite muri politike nta kinaki ariko se nk'abantu b'Imana hari ikiganza cy'Uwiteka kiri muri ibi bintu hari ugusura kw'ijambo ry'Uwiteka ribirimo ndajya mbabwira rero ngo ibi twari tubitegereje twari turango twitegereje yewe rwose nari ndaho ntegereje yuko Ufaransa buzaza bugasaba imbabazi kuko hari imbaraga iri hejuru y'ibi byose imbaraga mwuka wera nihe sasa rero reka mbabwire ikintu cya mbere mwuka dukorera yavuze ngo nzabaha amakuru twe tugenda ku makuru ijuru ryaduhaye hari abashiki bacu bigeze gusa nkaho banyeganyije itangazamakuru bati bavuga inyuma makuru ikintu cya mbere ngo twega ngo tuba twibisa amakuru bidunda ngo nk'ibisasu sinzi ukuntu barimo bagira wenda se nuko babikoraga muri komedi yabo ariko buri amakuru ikintu gikomeye na biye avuga ngo ikintu cya mbere n'amakuru kandi ufite amakuru mwisi bugera kuyobora ikintu cya mbere Imana duha amakuru natwe umva umuntu ushaka amakuru arebana n'ubutaka bw'u Rwanda ako nimvuga ubutaka nturebe isirifasi kuko u Rwanda Louise mushiki wabo uri uhagariye OF agitabo yani sinzi mbona bakizi baba ngo Rwanda Minis Universe u Rwanda ntabwo u Rwanda ruvuze isi yose uri kumva kuko baba ngo u Rwanda bivuga ngo kwanda kwago kukagera ku isi yose so rero reka mbwira abantu ko ntaga ibintu bisanzwe reka mbwira abantu ikintu cyabaye mu kwezi ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa Nyakanga 2009 hari umuryango mpuzamahanga wa Gikristo witwa PREA mu magambo arambuye ni Process of Reconciliation Europe Africa Process of Reconciliation Europe Africa ni ihuriro ry'umuryango w'abakristo ryari rihagarariwe n'umubirigi witwa Rini Nwagbara ryari rifatanije n'imwe mu miryango ya Kristo mu Rwanda ndetse n'abandi bakozi b'Imana bari baturutse muri Afrika no mu karere k'ibiyaga bigari Imana yabakozeho irababwira ngo ubu tuvugana sibyo ubana umuryango waruje abakristo bose barabwirwa ngo ubu tuvugana isi yose iriho umuvumo kubera genocide yabaye mu Rwanda urukumva isi yose iriho umuvumo Loni iriho umuvumo urukumva n'abakristo ibyo ndi kuvuga nibyo abo bakristo ku isi bose bari muri ihuriro maze kuvuga isi yose iriho umuvumo Ubufaransa buriho umuvumo ku bwa genocide yakorewe Abatutsi Ubudage buriho umuvumo Ububiligi buriho umuvumo Amerika iriho umuvumo isi yose iriho umuvumo bakoze iki sasa rero Imana yarababwiye ngo kugira ngo mukurweho umuvumo mugomba kuza mu Rwanda mwega abakristo mukaza mugapfukama mu izina ry'ubuyobozi bwanyu nkabakuraho umuvumo nkazamura u Rwanda ariko u Rwanda rwarabaye abantu bazi ngo ibyabaye n'ibintu byoroshye buragenza asobanurira abantu genocide yakorewe Abatutsi mu Rwanda nyibereke uburyo buri spiritual hari rezo politique
ariko ni rezo spirituelle nizo zitureba twebwe kuko niyo mpamvu turi abantu bari muri mu gisata cyangwa se muri angle y'abanyamwuka mu myemerere. Rero abo bantu baje kwita kinavuze ibikorwa baje kuwa gatandatu icyo gihe ari kuwa gatandatu tariki 11 Nyakanga 2019 mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Muhanga sibyo. Noneho rero ubundi baje ari nk'abana nyine bati twe tuje turi abana b'abakoloni bakolonira Afurika, hanyuma ubukoloni bukajya gute igihe kikagira bukazana genocide yo mu Rwanda. Sasa rero ibintu byabaye igihe cyaje kugera uyu muryango mpuzamahanga, abantu bari bahagarariye umuryango mpuzamahanga barapfukama basaba imbabazi mu izina ry'umuryango mpuzamahanga Loni. Noneho igihe cyaje kugera n'Ubudage busaba imbabazi, amagambo yabo ari hano bagiye bakora ndetse n'amafoto yabo yashatse nayo arabona. Noneho rero n'Ubufaransa bwasabye imbabazi. Ubwo rero ndibuka wenda se tutaragira ku Bufaransa, ndibuka hari igihe kimwe uriya umuyobozi wa UN icyo gihe ndumva hari kwibuka ku nshuro ya kangahera, kuba yari ku nshuro ya 20. Icyo gihe umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye yari Ban Ki-moon yaje hano mu Rwanda, abantu bari kubyibuka neza. Hari ijambo nawe yavugiye ku rwibutso, yaravuze ngo the UN is still ashamed over its failure to prevent the 94 genocide in Rwanda. Kumva, the UN is still ashamed over its failure to prevent the 94 genocide in Rwanda. UN iri mu kimwaro, iracyatewe isoni sibyo, ikimwaro cy'uburyo itigeze ijya gute ihagarika genocide yakorewe Abatutsi mu 1994. Ubundi nandika iki gitabo ngenerekanye uburyo isi yose yasindiye mu Rwanda. Nicyo nkunze kubwira abantu bavandimwe, muri Edeni aho umupira warengeye ni naho uzongera kurengurirwa. Uko kurengurwa rero nibyo bitangaza niyo mimi ikomeye izajya ibe mu Rwanda itungura abantu, isigire gute isi itangare. Urumva n'umuyobozi nawe yaje kuvuga buryo babaye baferinze, kandi mu by'ukuri abantu barabizi buryo Loni ubwo genocide yakorerwaga Abatutsi, Loni yafashe indege zayo ndetse ari n'inka zabo bafashe bazuriza indege basiga amaraso ameneka mu Rwanda. So ni ibintu ubundi nyine ndenga kamere, uretse ko twe dufite ko tubisubirana mu buryo bw'umwuka. Rero ariko icyo nari mvuga ashaka kuvuga hano, reka mvuga akantu ubundi mite ninjira mu Bufaransa. Loni ijya gushingwa hari ishami ryayo yitwa UNESCO, ishami rya education na culture, umuco n'uburezi. Muri preambule yabo hari statement bavuzemo, navuze se mana yanjye uyu muntu yayize umwuka wera ku rugero ku buryo muri Loni iri jambo bashyiramo muri iyo preambule yabo bavuze ngo les guerres prennent naissance dans l'esprit des hommes, ngo et c'est dans l'esprit des hommes que doivent être élevées les défenses de la paix. Bavuga ngo intambara zose mubona ziriho ntimukagire ngo handi ziba zaturutse, burya ngo ziba zaturutse mu mwuka w'umuntu. Mu by'ukuri nimba mushaka ko zikemuka zisanzwe izi ngizi fiziko za politike, burya ngo ziba zakomotse mu mwuka w'umuntu. Ubwo ni mu mwuka nyereka mu kuba mu muntu nyine, kuko ni gukora iteze ibyo bibazo nyuma, kuko ya Imana mu mwuka y'abashitani mu mwuka. Rero ngo ese dare ni mu mwuka rero agomba gufatirwamo ingamba kugira ngo amahoro n'ituze ry'abantu ryo gute cyongera iboneke. Njye navuze ko ibi bintu biba muri Loni, ariko gerage nibaza ibi n'amaso yanjye abona n'ibintu amatwi yanjye yumva isige ibyumva. Ikibazo giye burangira rero hari igihe ndebe ibintu. Noneho urugiye kamabwira ikintu ndakomeza. Businge uriya minisitiri w'ubutabera n'intumwa ya rubanda yigeze kuvuga ngo, aravuga ngo aya maprizo yose mubona, aya magereza yose mubona, ngo igihe kizagera ahinduka amahoteli. Ndavuga ngize ibyago kandi none ibi bintu Businge abivuze ati neza ibi tubifite muri profesi, twebwe tubifite mu mwuka kugiye kizagira u Rwanda ayo magereza arangire sibyo.
Imana bitubwiye kera. None Businge rimwe mu idini dufata nk'umupagani kuko aticara ngo apfuka amasengarire sibyo, arahagaze muri autorité afite ministre w'ubutabera wa justice ni ntumwa uhura na ya guverinoma y'abanyabyaha buri ni ushinzwe ibyaha ni ushinzwe ibyaha niki no kubiha ubutabera atabiha ubutabera none aravuze ngo igikizanye amagereza ayo ngabitse abanyabyaha azagire gute, azahinduka amahoteli. Ndavuga nti ngira ibyago mu buzima, ariko wari wabandi ugasanga ntacyo bavuze ntacyo babwiye. Ndibuka perezida rimwe umukuru w'igihugu nyakubahwa perezida Repubulika avuga ngo abantu bose yarimo abwira urubyiruko muri Sena Hotel ati abantu bose bakomoka hano iwacu ati mubona bakomeye mubona baragiye ngo impuzu irahinduka ntibike batangaze ati bose bakomoka hano ati burya iyo baje bagarutse iwabo mu rugo niba aje kutwigisha hari ubumenyi baduha ibyo tutazi ati burya baje kudusura bagarutse iwabo mu rugo. None cyo cyantangaje narebaga harimo abana b'urubyiruko n'abanyeshuri gutyo ukabona bamwe bari guseka ati yewe bameze batya ati bose bakomoka ngati ati umusaza nawe byavuga njye nkumva gahinda karanyishe kuko genzi neza yuko umuntu wa mbere ari wa Damoni hano ibyo nagiye mvuga. So rero ni ibingibi rero mvuga na UN ishami ryawo rya UNESCO rivuga ngo ibibazo byose bituruka mu mwuka. Rero n'igisubizo cyagaturutse mu mwuka. Uyu Macron waje mu Rwanda ari inama y'amahoro iherutse kubera iwabo ngira ngo nimba ari 2018 nimba 2019 sinzi ni inama y'amahoro y'isi yabereye iwabo. Uzi ko urayizi ibintu bya filozofi yaravuze ngo intambara y'isi yose ngo yatewe ngo nibisazi bya muntu. Ngo intambara y'isi yose yabaye 2014 yitangira ngo yatewe ngo nibisazi bya muntu. Uzi ko iyo tubyiga mu mateka ngo hari ngo cause direct harya na indirect ngo immediate na gutyo impamvu sibyo ngo hari utuntu twabaye gutyo ngo uyu yashotoye uri kumva bigenda gutya, ariko we yaravuze ngo iyi ntambara yatewe n'ibisazi bya muntu biba mwuka w'umuntu. Philosophe Macron kuki ndi kuvuga gutyo naranje gusasa ibyo ngibyo ndagira ngo ibintu nibiba abantu ntibakete bareba politically ese spiritually nibyo ndi kuvuga n'ibyo nshinzwe. Kandi rimwe na rimwe n'abayobozi bakuru abo politici babivuga aho gasanga amadini yarangaye bene kuvumbura ibyo no kubitangaza no kubivuga ahubwo ntabwo bari kuvuga aho gasanga rimwe na rimwe bishoye muri za politique ahubwo izi z'umubiri aho kugira ngo ujye gute barebe za rezo spirituelle impamvu ziki z'umwuka. Rero nicyo nari mvuga rero uyu muryango mpuzamahanga w'abakristo ngo n'abana b'abakoloni baje ariko Imana yababwiye ngo muriho umuvumo kubw'u Rwanda. U Rwanda rwanjye byajambo byo muri Yesaya 3 kabira ngo kubw'urukundo nkunda u Rwanda sinzatuza kugeza aho agakiza kawo kazaka nkitabaza no gukiranwa kwa kukaka nk'izuba. Niyo Abanyarwanda mission twavuze rero dore twabivuze umuryango mpuzamahanga wari uhagarariwe na Pastor Gary Edmonds barihanye simbisubiramo mwitegurire impinduka ku isi yose spiritually. Rero ni ntambara gifite ku Rwanda spiritually kubera iki abana bakristo mwuka biravuga ngo muri Ezekiel ngo nasabye umuntu umwe waza agahagara mu cyo ngewe ibindi by'inyuma politically na byo mu mubiri ngenzi nkabyihindurira. Abana rero bakoze icyo kintu baraza bagikora. Ubudage buriya nk'ubukorone n'abakoroni bapanzira n'amayeberere nkunze kwivuga baruhukira mu Rwanda. Urufatiro rwo gusenya rwibazo u Rwanda rwagize no Umudage wabikoze. Abana bawo basabye imbabazi nzaza mbivuge sibyo umwanya wabyo wageze ariko biri hano ubureka twivuge ku Faransa rero nibwo banuzi bwamaze gusohora busohoye. Rero reka gusaba imbabazi mu izina ry'Ubufaransa kwari guhagarariwe n'uwitwa Robert Ledix ari kumwe na Anne Nadal n'abandi benshi cyane bavuzemo hano mu izina ry'igihugu cy'Ubufaransa n'Abafaransa aho bari hose bahagarara mu cyuho batura ibyaha byakozwe n'igihugu cyabo babisabira imbabazi. Bavuze mu kisasa rero baravuze ngo muri uyu mubonano duserukiye Ubufaransa nk'umubiri wa Kristo nje imbere yanyu nciye bugufi
kubw'ibyaha igihugu cyanyu cyakorewe u Rwanda. Nk'abafaransa twemeye kwakira amakosa yakozwe na ba data. Turemera ko Ubufaransa bwakoresheje uburyo muri politike yayo yo gukoloniza ibihugu bya Afurika. Nanone mu gihe cy'ubwigenge bw'ibyo bihugu twakolonije Ubufaransa bwashyizeho andi mayeri yo kuyobora Afurika yiswe France Africa. Urumva za programu bazana mukagira ngo zirasanzwe ariko abana baba bati yari amayeri. Iyi politike rero yashyize imbere ukwirata ndetse no gushaka inyungu z'igihugu cyacu. Turatura ko nubwo u Rwanda rutakolonijwe n'Ubufaransa, igihugu cyacu cyagerageje gutwara igihugu cyanyu. Ku Rwanda rwakolonijwe mbere na mbere n'Abadage, nyuma Ababiligi, ndetse rusa nk'uhanagwe ku Kretesi ko dukuze kwisobanura rubindagizo ya Kongo, uko rwari sutitere ya Kongo Mbiligi, abantu barabizi, ariko Faransa buri kuvuga ukuboko kwabo kwari kurimo, sibyo cyane bizanira uburyo bwo kumva. Soreka suri nyuma gatoya, turatura ko nubwo u Rwanda rutakolonijwe n'Ubufaransa, igihugu cyacu cyagerageje gutwara igihugu cyanyu. Bibazanira uburyo bwo kumva ibintu mukurikije imyumvire yacu. Duhinze umushyitsi, muri kumva, duhinze umushyitsi twatura ko igihugu cyacu cyashyigikiye kuva mu mwaka w'1990 mu buryo bugaragara ubutegetsi bwateguye bushyira no mu bikorwa jenoside. Ubuse sibyo makuru yavuze ejo bundi, kadukomeze. Ibyo twabikoze tubaha intwaro, dutoza abasirikare n'interahamwe, ndetse no kugira ingabo z'Ubufaransa hano ku butaka bw'u Rwanda. Turatura ko muri cya gihe cya jenoside icyagaragajwe n'ibinyamakuru ndetse na televiziyo, abaturage b'Ubufaransa bararebereye gusa. Ubutegetsi bwacu bwagaragaje ko butabyitayeho kugira ngo bucunge inyungu zabwo. Turemera ko Ubufaransa bwagize uruhare mu buryo bufatika mu guhungisha abayobozi bamwe bari bakuriye ibikorwa bya jenoside, harimo n'umugore wahoze ari umukuru w'igihugu. Ibi ngibi rero sindumva bana bivuga mu buryo busanzwe bwa kiburiya, ariko rega bumva amakuru nimba abana babo barayavuze nibyo batari bafite. Turemera ko habayeho ibikorwa byiswe Operation Turquoise byatumye abantu bakoze jenoside bahunga ntawe ubasatse. Nanone turemera ko ijwi ry'Ubufaransa rigaragaza ko batigeze bemera uruhare rwabo mu rupfu rw'Abanyarwanda batagira ingano. Kumva bari babajwe n'ibyo bintu, ariko nibahumura ibyo bakoze, ahubwo tuzabatumaho abakristo tubabwira ati ni muserebure igitego cyanyu kinje ntago mwaruhiye ubusa. Imana yarabumvise. Duhagaze tureba ubwo busazi bwica, sibyo? Turi imbere yanyu dukozwe n'isoni, kandi turemera ko dufite amaraso y'Abanyarwanda mu biganza. Niyo mpamvu turi imbere yanyu tubasaba imbabazi. Mutubabarire ku bw'Ubufaransa, mutubabarire natwe ubwacu ndetse n'urubyaro rwacu rw'igihe kizaza, kubera urukundo rw'Imana muri Kristo. Amena. Uri kumva aba Bafaransa abana ba Kristo bazanye umutima kuva umunsi babikora. Burya marayika abonye akazi ntabwo iriza hagarara. Rero abantu bajye baza ngo ariko u Rwanda rufite izihe mbaraga, bafitiye politike, bafitiye filozofi, bamwe bakabigenderamo bakanabigwamo. Reka tubabwire ijuru, nje nababwiye nti iki gihugu marayika ugihagazeho, gihagazwe na marayika. Rimwe abantu bazanga ariko bigenze bite, niba dutunguye none urakana kubigenze. Twabwire u Rwanda ruri muri assurance iteye ubwoba. Je mbabazwa n'abantu mu byukuri birirwa bahanura ibintu by'Imana y'iki gihe batazi umurongo turimo. Kubu ngubu barabirwa bahanura biriya nibi ngibi n'amakuru ntago bafite. Ari kiri kimbabaza mvuga buri munsi, sinzi impamvu baceceka ba boss bakuru b'abanyedini. Nyambaza ibintu ko mubizi
ko na dekara nyuma y'idekara y'ibi ngibi habi 2009 2014 nabo bagize gute nabo bakoze indi dekarasiyo irimo ibintu byakiza igihugu Imana yavuze ngo ira dekarasiyo irimo umurage uzatuma u Rwanda rurabagirana Shining Family Ministries ntuza yacu ministeri yacu twigeze gutegura programu yo kubahuza bose abayobozi bakuru dusa nkaho duhuye twibutsa ibi bintu b'amadini twibutsa ibintu ariko rimwe nari mukabona abantu bari kwisinziriza sibaza abantu bari kwisinziriza kubera iki ariko hari umwe wavuze ngo ngo nyamara shango twege ngo abantu bashaje babakuru ngo ari dushobora kudahinduka ngo ikazakoresha ni generation kuko wa mugani ibi niyo byabaye abantu bakanga kuva ku izima Imana ikoresha undi rubyaro ruzaza kuko nk'ibintu byarabaye byararangiye nk'ibi bintu turi kubyumva cyane ndi kumva imbaraga zo kugusaba imbabazi ku isi yose hano mu Rwanda ndi kumva imbaraga za dekarasiyo yakozwe nge mbabwira nti numva imbaraga z'ibyo umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yakoze nk'umwami bati u Rwanda rwego Kristo harimo umurage ukomeye cyane wabigeze kwa Kristo ugasanga barisinziriye byose kandi wasanga Imana duhubyutse ukamureba si ibintu kweri abantu bagira ngo Imana ninjiji ibintu Imana teguye ibintu byose by process Imana amaze gutegura ibintu byose bizatuma u Rwanda rwaka rurabagirana amen guhera kuri yo dekarasiyo y'umwami uyu munsi leta y'ubumwe uramwami ni wenyine mu bami bose w'intwari y'imena dekarasiyo rero yarabaye amadini mu Rwanda kuri stade Amahoro hano hari ibihugu birenga 30 bikone yazanye sibyo imyanda yose twazanye n'abakoloni muki muri origio turayikaraba ndabwo ntimuze turabagirane bagasinzira ariko hano badasinziriye kuko abanyarwanda missionnaire hari tuzakomeza twibutse burya Imana igize kumbwira rimwe ngo nge ntuza irambwa ngo nge ntuza kuko nigize kujya ngurumana cyane Imana iravuga ngo ujye utuza kuko ibintu bikora by process kandi kuko ndashimira ko ibintu biri kugenda byumvikana rero bavandimwe muramutse wongeye kurumva kuri video wongeye bagasubizamo abantu batega amatwi bumve abana b'Abafaransa b'abakoloni iyi repentance bakoze iyi confession bakoze n'uyumva neza urasanga ibintu makuru akoze aje muri implementation aje mu kibuga cyaharuwe muri Yesaya 40 navuga ngo mwege mu mporo inzira yanjye none ugiye nyuma rero icyubaro cyanjye kizahishuka bose bakibonera rimwe rero abantu babonye ibintu byabaye icyubaro cy'Uwiteka cyahishutse ariko ari abana bemeye guhara amagara yabo batega amatike barasenga umuryango w'ishyira hamwe baza gupfukama ku butaka rero ziri spirituel twebwe rero je buri munsi nayo niteze ko ibintu biba kuna Imana tubwe ngo ega bazapfukama hari ijambo rimwe reka somera abantu nite nsoza ryo muri Yesaya 19 umurongo wa 10 na Yesaya 19 umurongo wa 10 na karindwi haravuga ngo igihugu cya Yuda kizahinduka icyo gutera Egiputa ubwoba uzakibwirwa wese azatinya kubw'imigambi w'Uwiteka Nyir'ingabo yagambiriye kuri Egiputa nize kusobanura iki gihugu cya Yuda abantu baje kuri nyine kuri inyuma kuri ishene kuri Abanyarwanda mission nerekana ni gute muri Egiputa iyo birivuze Egiputa bivuga Afrika kuko biri yanitswe ijambo rya Afrika itaraza Afrika ni ijambo ryejo bundi n'u Rwanda n'amagambo y'ejo bundi Bibiliya iyo mentioning u Rwanda ngo ni igihugu cya Yuda ariko ni igihugu cya Yuda ngo kiri muri Egiputa abantu bake bakora niyo analize ni gute igihugu cya Yuda cyakabaye kiri muri za Israel hariya uyu munsi kiri muri Egiputa mo hagati kukiba kiti igihugu cya Yuda rero nerekanye uburyo umuryango wa Yuda sibyo waje gutuye nahangaha nibyo nerekana abashaka uretse ko mugeze kunyemera ko mu minsi imwe tuzerekana uburyo urubyaro rwa Aburahamu ari wo muryango wa Yuda harimo umuryango wa Yuda waje gutura inahangaha mu Rwanda na amateka ya kera cyane adafite ahuriye na ejo bundi abantu bafata yo kwa Gihanga uretse ko na Gihanga buriya ira famille yaje nayo yari turutse mu muryango kwa Dawidi kuko ni Salomonics baje birazwi Menerix ni Salomonics nzaberekana uburyo baje gutuye inahangaha cyane
asanga Salomo yari umunyacyangugu uri kumva so kukurura ujyane wanyusha ariko iwabo rero buri cyangugu ntukakirisha ntukabone Imana y'iki gihe nawe igihibanda nuko umujura atera kubera ari ubuhanuzi buhava bw'ukuri ariko n'Imana y'iki gihe igikunda kuhihinga uri kumva so rero ndi gusoza hano iki gihugu cya Yuda ngo kiza icyo gutera Egiputa ubwoba ubundi u Rwanda rugiye guhindisha Afurika ubwoba kandi uretse ko n'ababibona byatangiye kugira ntabwo ari imbaraga z'umuntu Maidia mwumve ko hari ikiganza cy'Uwiteka kihari Egiputa gusa n'isi yose kuko Imana yamaze gutangaza yuko u Rwanda sibyo ngo ni umudugudu w'izuba mu midugudu 5 bivuga ku 18 ni umudugudu ngo w'izuba uvuga urunyakanani kukorekana nicyo gihe burayo aricyo gisumeri hari inkoranyamagambo nigeze kwerekana ariko nerekana uburyo igisumeri cy'ikinyarwanda rwarumi rwavuga nande na Adamu ndetse nerekana ko rwavugaga nande na Nowa ndetse na Aburahamu n'urubyaro rwe uyu munsi nahandi ruba rukivugwa ni hano mu Rwanda gusa nicyo nerekanye dictionnaire inkoranyamagambo yanditswe n'abanyamerika basobanura ibintu no si byanjye ni za fact sasa rero tuzabigaruka cyo dukuvuga sasa rero uko guhindisha isi umushyitsi ni ibintu byavuzwe n'Uwiteka uri kubisohoza si ukuboko kwa Christophe sinakamwa ka Christophe nakamwa kuwiteka n'ikiganza kiwe abantu bareke gomeza kureba ku muntu gusa ngo umuntu arakaza akomeye ni amasezerano ari gusura kuri Rwanda hago reka bitubwira abantu ikintu Imana tuge gitobwo muntu uzawitambika kuri umugambi uzayo usanga wakubiswe rimwe na rimwe uyoberwe n'ikigukubise rimwe ubibaza ngo wayi ni gute ntayikuzo ubuzima bwanjye burangiye gutya kandi rimwe na rimwe witaga umukozi w'Imana kuko Imana igiye kutwereka rimwe ati do hari inyenyeri y'umukara noneho nje munuzi iyoboye abantu bamwe na bamwe kandi bakibwira yuko ari y'umweru dore abantu bayobotse inyenyeri dore kumaze gukubitwa sanga abanyedini bakubiswe hari abayobozi rimwe na rimwe no muri politique bakubiswe bazira iki cyuka cy'umwijima ariko batazi rimwe bagashyira muri analize no kureba kubigaragara ariko bano bamumenye uru Rwanda ni Edeni Sedani gusa ngo ni yango by'Uwiteka nicyo gihugu cya Yuda ni igihugu cyegwe Kristo ni igihugu isi yose yaje ipfukama isaba imbabazi rero mwitangazwa n'akantu ka France ni gato cyane hari n'ibindi byinshi cyane biri nyuma Imana yavuze ko izabisoresha ukuko kwayo gukomeye amen bike hari ikindi twarenzaho gahunda no kurabagirana nta tugakomeza tukiyicarira muri Ede reka dushimire Pastor Christophe ngo akaryoshye ntigahora mwitama ariko ubwo biriya tuzabigaruka cyane kira kiganiro hariya yari yinjiye nyine nkuko twagiye tubisabwa kandi tubimusaba kugira ngo tutazashyira abantu mu rujijo so hari umuntu ushobora kumva ibintu by'uyu mugabo mu buryo burambuye wenda atabyumvise neza muri iki kiganiro twatanga umurongo w'ahantu akorera na adresse ze bamushakiraho kugira ngo kuko ijambo ry'Imana ntabwo riberaho gushyira abantu muri ambigite cyangwa guteza urujijo garahera kuri Rabagirana Family TV bo ya bo ngubwo Rabagirana Family TV ni murongo wa chaîne yo kuri YouTube twabafungura vuba ni amasomo menshi cyane ikindi hari telefone yanjye bayifata 07 85 655 4 07 85 655 4 ibone kuri WhatsApp ikindi nemera guhura n'abantu tukaganira bitabo biraboneka kuri ADPR kuri Caritas cyangwa ukamamagara uri hanze turabikoherereza rwose ni ibintu biroroshye ibiciro birifigise iposa yaduwa ibiciro bya gitabo kimwe cyangwa bibiri nta kibazo kandi ndashima Imana ko n'ukuri pe abantu bari kugenda bumva tugitangira baradutukaga bakadutuka kubera impamvu zitandukanye hari abadutuka kubera nta observation bakora nta analize hari abadutuka kuko iyo tuvuze mu Rwanda ngo rurabagiranye ahantu bifite ibikomere byabo sibyo hari nabayoboye n'inyenyeri y'umukara ego hari nabifite ibikomere byabo by'amateka y'abanyarwanda twanyuzemo wavuga ngo u Rwanda ngo uje kurabagirana Edeni yakwitaye ku bikomere akabati wowe bagutumye cyangwa se u Rwanda rwabagirana gute kandi twarahuye n'ibibazo runaka hakabamo n'abandi rero b'abahanga ubwo tukomeze n'abandi bantu banariza mfite maze kugira inshuti mu Rwanda ari umuhanga ngo ibyo bintu biri kuvuga natwe twakoze research zacu dugushingiye kubivuga dusanga ibivuga n'ukuri ahubwo hano biteguye ngo kuza dukore platform nini cyane bitume twatumira na historie bamwe na bamwe n'abandi batandukanye dukore platform nini ibyo tuvuga tubidebating kuko si ibyacu twenyine kandi Imana izabikora kuko yavuze ko izabikora rero
urumva ni inzego eshatu ariko nta kibazo rwose ari wowe utabyumva sinamurenganya ari ufite ibikomeye nawe akumva ko u Rwanda rutabedeni sibyo kuko arumva rwarimbuka akumva abayobozi b'igihugu bapfa bagashira kumva byagira bya bintu by'imyuka yabo bahanuriwe banemeye bigasohora. Icyo nicyo nshaka kugarukaho kubera icyo abantu bakunda kwizerera mu buhanuzi bubi kuruta ubwiza. Wavuga nk'ubuhanuzi ngo imvura iraguye ariko se bike ukabona abantu bahinze umushyitsi banabyakiriye vuba ariko wababwira ko u Rwanda rugiye kurabagirana hari abana iyo message ntibashaka kwiha agaciro cyane. Urabona izi zirandagu ndazisobanuye zaje kwinjira no mu madini zigahinduka amabonekerwa n'ubuhanuzi. Indagu za banyabiro n'amagana zaje kwinjira mu idini zihinduka amabonekerwa amahishurirwa n'ubuhanuzi. Zirandagu bamwe bazubakiyeho ejo habo hazaza. Ariko abantu bazasoma iki gitabo Imana y'ukuri n'Imana y'iki. Oyahubwa abantu kibabaje. Abantu bahora biteguye bavuga ati se bidasohora. Akangubwire sibyo. Tureke ibyo kuvuga ngo wese ngo Christophe ngo buranga afite ngo wamutumye ngo ari kuvuga ibyiza gusa munyapolitike barabivuga bamwe na bamwe. Reka nkubwire. Njewe ku giti cyanjye nanjye nabibayemo nabyiziraga mbere kuko nsa nk'ubivukiyemo ariko byafeirinze inshuro zirenga 20. Yego. Abana basara mbareba. Abana bamwe babibirara kuko ibyo biteze Minerval baguhaye urayiriye indi baguhaye urahunze munani ikigihembwe ntuzakiga mfite experience nyinshi cyane. Sasa rero hari abana b'abahungu bigize ingarisi mu mujyi wa Kigali banga gukora bahoraga bazenguruka hariya mu Nyarutarama bavuga ngo iyi nzu ngo ni yanjye ngo nibirangira ngo haza basigaye bangaye nzahita mfatiye uyu munsi iyo bahanyuze bagasanga babarinzi bameze baryo agasanga ubuzima bikugenda bugwa muri sheke kumubwira ngo bya bintu birasohoye atabati yego rata nibizi hano wambwiye ngo hano nabwe ibintu twabisenge bikavaho ngo uramenye ngo Imana aravuze ngo magayane kandi umupaseri ngo magayane yaravuze ngo ntibisengerwa pase ngo nde magayane njembo nakubika ubuhanuzi bubi bungana n'inkoko iraririye amahuri oya benshi cyane bazi gukora amahuri hari nk'umuntu wambwiye ati ubuje maze kwinjoye kuva nakumva ibiganiro byanyu byarabagenda Rwanda Mission kuva nakucyana amasomo n'uburyo mwasobanuriza ndaguzanya ibintu n'amagani n'imyumvire nzifiteho nibwo nyumva ko ndi umunyarwanda ngiye kwinjoyinga n'ibyo ntunze. Rabagirana Rwanda Mission. Reka dushimire Pastor Christophe yemeye kuduha uyu mwanya kandi abantu nibashaka bakurikiye nyamara ibi bintu bifite tugira umwete wo kwiga tureke ko mu buzima bwo kwemera kuruta kwiga. Pastor turagushimiye kandi twizeye ko n'ubutaha uzaza kudusobanurira bya bindi by'urubyaro rwa Aburahamu mu Rwanda. Murakoze cyane kandi nandi ndabashimiye kandi vraiment ibinyamakuru byanyu mbona ko biri gutanga amakuru meza. Nanjye hari ibinyamakuru reba ukumva urishimye ntababeshye ibinyamakuru ntajya ntawo mwanya ibinyamakuru bikurisha umutwe bijya gute none uratanga itu ku binyamakuru byanyu se hari ikibazo se uratanga ituru uyu munsi. Urakoze cyane Pastor turagushimiye cyane mwakoze cyane namwe Imana ibahe umugisha.